Mpise mbibona. Arazijyanye, arazijyanye, arazijyanye. Karo, ntabwo bishoboka. Ntabwo bazijyana. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ntabwo batayije Koro. Birashoboka. Ariko ntimuba mundebera. Kora icyo ushaka. Ntimuba mundebera. Kora icyo ushaka. Ntabwo wigeze utashye, ntabwo wigeze utashye. Zimwambure, zimwambure. Karo, ukora icyo ushaka. Nge ukora icyo icyo mushaka sha. Ariko reka nkwere. Mama. Sha. Sha. Reka nkubwire Karo. Yego ndakumva Rudodo. Yanze bikunze uyu munsi ngenda tahana inkwi y'abantu. Ariko noneho se umva ko mu rugo baba bavuga ngo imirimo yarananiye. Itakunanira se. Uyu munsi nibwo ngomba kubyerekana none. Urabona umurimo ushoboye. Yego ni uko unaziba aho ziri. Nawe rero kankubwiza ukuri. Mbese nawe urakabya. Buri gihe ubu ibintu buri gihe ntabwo ujya umvuga neza. Mbese ubwo ngubwo kubera ko utajya umvuga neza n'umunsi wari. Buri gihe ni njyewe ukora ngo amafuti, ngo ni njyewe ngo utanga ngo. Ariko n'ubundi ba Rudoviko bagomba kurangwa n'amafuti, reka niyuririre. None se ubu se ko Domitira ataravuga ibyo byose? Mujye mumbwiza ukuri nawe. Mwebwe reka mbabwize ukuri. Muzajye muvuga ibintu mwahagazeho, bashobora no kuba abana baza mukabisubiramo. Reba igihe wagereye mu itabo ufite ibisharagati gusa. Ariko rero ariko se Rudoviko we, ariko se ubwo nawe uranzanye. Rudoviko ibaze umuntu w'umusore nkawe ureba Karori ibiti yabyuriye ufite ibisharagati ujyamo wanyu muri buteke. Ya ntaga ni muri bushinge urinda uvuga gutyo. Rudoviko mungengo mfite ibishangari bibiri, urumva? Rudoviko we, ibishangari bibiri. Ngaho yarabyaba ahubwo. Be Domitira. Domitira mfite ibishangari bibiri. Niba udafite ibishangari mpizo. Hanyuma si wowe izo ufite nizinga. Nibe nanjye ni nziza izateka ubugari. Domitira bari mu urumva bari gushondana. Barashondana nk'abana. Doreba urahagaze. Ninde muntu uhagaze muri hano? Yumbwiza ukuri. Ahubwo mucunge. Domitira yumva. Ahubwo mucunge inkwi zanyu. Uyu nguyu niwe ugize itsuba buri gihe iyo twazigize. Akira. None se habe no kudutahiriza kandi uri umuntu. Ariko rero iri shyamba rya Gashira abakera ririmo inkwi. Izihe nkwi se shaka Je nta nubwo nanakomeza no gutahana no gutashya. Uri umunebwe cyane twakuba. Reka je ntabwo nakomeza gutashya namwe. Eka none babona nta cyiza cyanyu, nta cyiza cyanyu mwangezaho mwese. Yewe Rudovi. Ariko iwanyu bazara batakugaburira uyu munsi. Bajyaga babivuga koko nkagira ngo ni ukubeshya. Rudoviko ni umunebwe. Niko ye. Bajyaga bavuga ko uri umunebwe nkagira ngo barakubeshyera. None se reba sha. Enda muze mbere kantu siga zino nkwi. Tujyanye. Tujye hehe? Hariya hirya. Muze mbere kantu tuzihisha. Iwe. Ahubwo hari imibu tuzijyanane mwana. Ubusa twagaruka muri iri shyamba n'imbwa z'ijoro. Oya, ntabwo burira. Muze mbere kantu tujye. Karo. Ndakumva Domitira. Iwe imibirangije. Karo, imibu urinda Karo. Urinda uvuga ngo n'ubundi. Muze mbere kantu tuzihisha. Muze mbabwire. Ngo n'ubundi ngo ndi umunebwe ngo urande. Akira kera kera hose. Nanjye wagufashije. Kera hose hambiriye uri he? Naho muhora. Akira nawe Domitira. Aha harasuzugura. Wampaye wowe. Mbaho rwiki. Ngo mubure kuvuga yuko ndi ngo mubure kuvuga ko ndi umunebwe. Ese ni muze tubabwirane tujyana. Pesi yo ngomubwirira rata. Mubure kuvuga ko ndi umunebwe. Nze mbere kantu tuyico zinawe. Ngenda arahiye twarikira nabonye ngo ngiye kureba ibyaje. Yego. Ni ibiki? Muze turabibona nitugera. Oya muze mbere kaho tugiye. Hari ikintu wabonye? Domitira none. Inkuru ze ko zidashirara. Nzabashumura no mu rwobo nzahabataka. Uzaduta mu rwobo. Oya muze ntabyo mvuze. Niba ari ibyo ngibyo urimo kuvuga ntabyo. Oya ntabyo mvuze ni muze yawe mwagenda. Karongo azaduta mu mwobo. Ako so yakubaye mvuze. Hamwe utijyanyemo. Nta kibazo. Nta kibazo tugende tujye. Ariko nta ntuzongere kuvuga ngo ndi umunebwe. Ubwo bagiye rero reka nzitsindire. Reka nzitsindire ndazitwaye nitwa Karori pe. Ndazitwaye. Karori! Ndakumva ye. Reka nzihishe hano. Reka nzihishe hano rwose. Naje. Naje rwose. Yego ndabumva ye. Ariko se Karore rero tujye tugendera umujyi umwe urumva tukavuga ngo tugiye ahantu umuntu urangiza rwose ubundi buriya ruri mukora iki hariya ari akantu. Ngaho mureke mbabwire. Yego ndamuti. Bino bintu umunsi umwe nabinyuzeho ndabibona. Mbona uno mwana. Niba ari n'umwana niba ari n'iki. Nigeze kumva ari n'umusaza sinzi. Nigeze kumva. Ari kubigira bimeze gutya. Gira amatsiko. Kumenya ukuntu babikora. Nigeze kumva papa kera avuga ngo ni imizinga. Imizinga se ivamo iki ikora iki? Data dusobanura. None se. Ese ibi ni ibikira. Ese ni itegeko gushyiramo uduti. Nta bundi buryo wakoresha udashyizemo ibiti. Urabona byakunda. Ese bahomamo ibyondo gusa. Gusa bazana harasetse. Ngaho twibwirire rata. Urumva. Uri kubona ibi biti ni 9. Urumva? Kimwe uragishinga uca akazeru kameze gutya. Ukagenda ushinga muri ka kazeru nyine kwa ngo udatana ukaba mubi. Urumva? Ubundi ukitegereza neza ukuntu uzawuzamura neza. Hejuru ntufungane. Banga inzuki zizahere hano zikora neza zigeza. Urumva? Ugashyiraho imuzo eshatu. Imuzo ni iki? Imuzo nyine nutu twobo inzuki zicamo. Utu. Ugashyiraho imuzo eshatu kugira ngo inzuki zizakore cyane nyine. Zizakure. Zizakore. Gukora ni iki? Gukora ni kwa kundi nyine inzuki zishaka ubuki. Zikanyuramo zinyuramo hano iyo ziri gukora ubuki. Zinjiramo hano zijyamo imbere. Aha ngaha rumwe hano urundi hano urundi hano. Ubwo zinjira eshatu. Ubwo zinjira eshatu. N'aha ngaha hakanyura nk'izindi esheshatu. Kuko rumwe rwinjira urundi rwinjira ni nk'amarembo nk'uko umuntu yinjira mu nzu. None iyo ubikoze gutya haba hasigaje iki? Iyo ubikoze gutya numva ubundi urawureba gutya numva kugira ngo muzamure binsaba nk'umunsi wose. Nicaye hasi nkatutira namara gututira. Gututira se gututira ni iki? Gututira nyine ni kwa kundi ujya ku nturusu ugakuraho nk'utu duti ukagenda uduconga neza. Noneho ubwo nitwo ndabona abana boshye ubwo nitwo uhita ubohesha aho ngaho. Nitwo uhita ubohesha aho ngaho ukazamura ukavuga ati urugero ni uru nguru ndagereza aha. Mutekiramo ibiti by'imuzo mutesozereza. None se nakaye kamaro k'ibi bintu bawometse. Ndabona ari amase. Aya mase akamaro kayo se ukango nyine nikiraho ibirere inzuki zanjye zitazanyagirwa ngo ziterwe. Ubwo noneho ni ukuvuga ngo rero ubwo umuzinga ubwo turawurangije. Ubwo inzuki zihita zijyamo. Oya. Ntabwo zihita zijyamo. Ufata umuzinga ukawuka neza ubundi ufata ibinyago urabizi ibinyago by'ubuki ibinyago by'ubuki ntabwo buba ari ubuki bari ibinyago nyine haba haravuyemo ubuki hakajyamo ibyana by'inzuki ibyo bita ubunyago ibinyago urumva ucana umuriro ugashyiraho inkwi mbisi zicumba umwotsi wa hatari ubundi ugashyiraho wa muzinga imuzo ukazipfuka ukazipfuka ngo umwotsi ujyemo nyine ukuka ubundi wamara kuka ugashyiraho ibirere neza ukareba nimba utazava ukawuheka mu mugongo ukurira ukajya kuwumanika. Noneho inzuki ziza zijyamo. Inzuki nyine ziraza zigakora ahantu hari umuzinga zikajya kubwira izindi. zikaza zikajyamo. None se ni ryari umenya yuko ubuki bwageze? Iyo ari inzuki nyinshi nyine, cyo kuza nko mu gihe cy'ukwezi, haba hajemo ubuki. None se ukubaze, ubona harimo umusaruro ufatika ku buryo harimo umusaruro munini cyane. Ndi kubona iyi mizinga iri hano nini. Nk'aka kavamo ubuki bungana gutya. Mbese yo ntabwo wareba kuri ako ngako. Ndi kubona iyi mizinga n'enye, aha ngaha ndi kuboha uwa gatanu, aha ngaha havamo n'ijerekani iyi ngiyi yose. Uyu ni umushinga. Mu muzinga umwe. Muri iyi mizinga 1, 2, 3, 4, 5. None se ubwo nta handi wawushyira umuzinga atari mu giti? Mu giti nyine urabona iyo umajije kwinjira urawumanura gakeya, kuko iyo wikubise hasi zisubira hejuru zikakurya. Uwumanura gake gake ukareba ahantu uteganye nawo nk'uko waba umeze gutya. Uteganye nawo neza ku buryo uzajya uwuhakura nta kintu wikanga. Ubundi ukawumanika ukawushyiramo ukazajya uwuhakura nta kintu. Abintu wipfuka mu maso ngo inzuki zitakurya. Nta kintu kereka iyo uri umuswa. None se ubwo kugira ngo inzuki zitakurya ubigenza gute? Ucana umwotsi ukazuka. Zikagenda. Iyo ziri hano kuri uru ruhande ziruvaho zikaza kuri uru nguru. Ukuramo ubuki neza witonze. Karo wabyumvise? Yego ubwo ngubwo tugiye natwe. Uzabikora se ko mutiko tuzabikora twenyine nabo bazabikore bonyine tuzareba bazagira umusaruro mwiza. Urumva ugiye kumanika mu giti ukurira abazabidufashamo. Njye ntabwo nzi ko njye nta nubwo ko wumva birazwe harya ni sogokuru. Oya ntago ari ukubiragwa. Wowe uriga. Ubu nanjye se byantwara igihe kingana iki kugira ngo mbimenye? Igihe icyumweru kimwe waba ubaye umuvumvu wa nyawo. Umuvumvu bivuga iki? Umuvumvu bivuga umworozi w'inzuki. Abavumvu rero karabaye. Azi ko ari byo. Ariko utwo twibagiwe ikibazo se ko ntazi kurira njyewe. Kurira? Ubwo nzawumanika hehe? Udashoboye amakuru twari dukeneye twayabonye. Wazajya wurira gake gake nyine utawuhetse. Hano ukashyira umugozi nanga ukashyira umugozi. Ubwo nzaguhamagara uzunyuririre. Oya tukajya kureba za nkuzara. Sha turagushimiye. Kuba ukomeza gusigasira umuco nyarwanda. Turagushyigikiye. Ahubwo natwe tugiye kwiyongeramo tujye dukora. Ahubwo ngubwo nawe uzajya ukomeza nawe utwigishe. Ibyo tutabashije gukora nyine. Ubwo ngubwo uzajya udufasha. Reka tujye kureba za nkwi. Reka ngiye kureba za nkwi zanjye. Ariko se Karo, yego ndabumva ye. Karo ari kwisigigarishwa inyuma yaba yakoze ibi. Akubwira. Uzakora umushinga ufatika. Kanayanze ananiranye. Ndabumva se nubwo bari abantu ni bari bumanikira. Hey! Ye baba we. Ari abantu. Ntabwo nabyo. Njye murambi inkwi zanjye njye ntabwo nakwica ubu. Nitwe twajyanye. Karo. Ndakumva rudodo. Ahubwo ko ari mwe nahasize. Izagera ari nasize. Ngo ni twagahasize. Mwe nahasize. Cyajya wasigaye uri kugize. Ntago nasigaye. Ntabwo wasigaye ngaho wenyine. Ceceka. Ntabwo wasigaye aho ngaho. Twebwe twagiye hariya hepfo hariya. Mba ndogarukira. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ariko rero nawe. Ntabwo bishoboka Karo. Inkwi zanjye urazimpa. Inkwi zanjye urazimpa Karo. Hindukira. Njye ndakwica. Banza umbwire. Kiripfisha. Inkwi zacu ziri. Kandi ujya kudinguza ushaka kwipfisha. Je inkwi zanjye agomba kuzimpa byanze bikunze. Ujya kudu uzashakira inkwi zacu. Cyaza kikwibanga. Gira vuba dushakira inkwi zacu. Genda uhite ujya ku. Uzasiga ngaho ko je nagiye kumenya. Kubera ntabwo navanye aha ngaha na Domitira na Speciosa tugiye. Ntabwo twagusize aha. Ariko kutavuga. Ushaka kungirira nabi. Kukujyana nabi z'ubusambo bwawe. Aho se wowe uziba inkwi zanjye zamvunye we. Inkwi zanjye zamvunye. Wazishyize he? Hakurya ngo mungirire. Inkwi zanjye zamvunye. Vuga vuba burije tugiye guteka we. Havuge. Havuge. Jimbere tugende nyine. Inkwi zanjye zamvunye we nahita urasebye. Turi kumwe nta nubwo atazagushyira mu mushinga. Ni nayo mpamvu none, ni nayo mpamvu bya bigori wari wanatwitse ko nazishyize hano. Bya bigori wari watwitse kazihishe. Ngizi. Nta nubwo turi buzizuhe turimo. Bya bigori byo kwa Kamari sha. Bya bigori byo kwa Kamari wari watwitse mpise mbibona. Arazijyanye. Karo ntabwo bishoboka. Ntabwo bazijyana. Ntabwo bishoboka. Birashoboka. Ariko ntimuba mundebera. Kora icyo ushaka. Ntimuba mundebera. Kora icyo ushaka. Ntabwo wigeze utashye. Zimwambure. Karo ukora icyo ushaka. Nge ukora icyo mushaka sha. Ariko reka nkwere. Mama sha. Garuka nawe batazakumena umutwe. Garuka kariya kajurara. Ntabwo tuzuye kugendana nawe. Buriya ntimureba. Sitasiyo. Buriya ntureba. Njye nari guhita ngafata. Nazagaruka mu itimu yacu. Nkagashyira hasi. Nkagakubita. Kantu k'akajura gusa. Uretse sha uzongere sha. Yendera nubwo ufite Uzongere sha. Twitahiza hano hirya. Rero turatahana inkwi zingana gutya. Muze tuye dukomeze hano hirya. Muze nyine. Usajya gutashya muri iri joro. Reba ukuntu utu rutungano urataha ubwira iwanjye bakubwira. Njye ni nyinshi reka nitahirwe. Oya nanjye nditahiye. Sha reka nikomereze nitahirize banyica iwacu. Ubuse murabona butize. Nanjye natahana izi ngizi. Ntabwo nakomeza. Hamagara korode mwe muri kumwe. Yewe iwacu bankubita mutanye udukwi dukeya. Kare. Banyarwanda Banyarwandakazi reka mbashimire Icyatwa TV. Icyatwa TV turayikunda, nkunda ibiganiro byayo.